Inama y'umunsi. Couple hafi ya zose zitangira zumva ko urwo rukundo cyangwa se uwo mubano wabo uzaba successful, uzagira ku ntego. Ntibakamenye ko buri kimwe burya cyicwa na communication mbi cyangwa se kutamenya uko batuma naho uko baganira. Mbere yuko tuganira ku ngingo icumi zica cyangwa se zikomeza umubano w'abashakanye, cyane cyane iyo bashwanye bitewe n'amakosa runaka, reka tubanze tuganire ku cyitwa communication. Ntabwo byoroshye kubona buri jambo mu Kinyarwanda, ariko ndagerageza buri wese ari buze gusobanukirwa. Communication mu rurimi rw'Icyongereza ni exchange of information, ni uguhanahana amakuru aturutse kuwohereza akagera kuwohererejwe binyuze mu miyoboro itandukanye. Iyo miyoboro ishobora kuba umunwa, ishobora kuba telefone, ishobora kuba ibaruwa ndetse n'ibindi. Impamvu abashakanye bahora mu nduru, bahora mu ntambara, amatiku, umuriro uhora waka mu rugo, ikiganiro icyo ari cyo cyose kidashobora kurangira nta ntonganya zibaye, ni communication ipfuye. Cya gihe uri mutongana n'uwo mwashakanye, reka nkubwire ingingo icumi ushobora kwifashisha kugira ngo uhoshe intambara. Ikosa rya mbere ari naryo ritiza umurindi imvururu z'abashakanye, ni igihe barimo baganira ku kibazo runaka mu rugo bose bavugira icyarimwe. Ndabizi hari cyagihe umuntu akubwira ikintu ukumva kwihangana neza biranze, ushaka ko kanya guhita ugira icyo uvuga bitewe n'umujinya cyangwa se uburakari bukabije bwatewe kandi na rya kosa ryakubabaje yagukoreye. Ese mwese iyo muvugiye icyarimwe, ninde ubasha kumva undi? Kuvugira icyarimwe icyo bibafasha ni ukurakara kurushaho. Mwicana mu ijambo. Niba ari uwakorewe ikosa, muha umwanya banze yimara ikiniga, akubwira uburyo wamukomerekeje. Hanyuma wowe, niba ari nawe wakoze ikosa, usobanure icyaguteye kurikora. Hanyuma koko nubona witwaye nabi, usabe imbabazi, mworoshye ikibazo. Icyakabiri abashakanye batamenya kwitaho, cyane iyo barakaranyije, ni ugutekereza mbere yo kuvuga. Ushobora kuvuga ijambo riba ukoreshejwe n'umujinya, utazigera ubasha kugaruza imbabazi kabone n'ubwo wajya uhora upfukamye. Erega twese turi abantu, kandi mu turemangingo tugize ikiremwa muntu harimo n'umusemburo w'umujinya. Ntabwo ari ikosa ryawe kuba wagira umujinya ukabije, ariko ni ikosa ryawe ndetse rinakomeye kumenya ko ufite ariko ntumenye uko witwara igihe warenzwe n'uburakari. Cya gihe wumva ugiye gusazwa n'umujinya, wihutira kuvuga ushaka kwividura ugira ngo nibwo uri kwivura, ariko buryo uba wibeshya. Nakunze umugabo numva nyimvugo igira iti, byibuze kontorora umujinya wawe niba abagukikije bo badashoboye gukontorora ubugoryi bwabo. Igihe wumva umutima wawe ugiye gushwanyuka, wikwandika mesaje yakuzura igitabo ubwira uwo urakariye, kuko mu magambo atanu wandikana n'uburakari iteka habonekamo abiri uza kwicuza iyo umujinya ushize. Afazari funga telefone, byaba byiza utashye ntugire icyo uvuga niba wumva ugishavuye. Abantu benshi ijambo ndagukunda barikoresha cyane iyo banezerewe, ariko burya ntibakamenye ko rigira imbaraga cyane iyo barakaye. Tekereza cya gihe uri mutontoma, umugore cyangwa se umugabo wawe umurakariye, uri kuvuga nabi, ijwi rigera no mu baturanyi, wajya kumva ukumva utombokeye, akubwiye ijambo rimwe gusa ati ndagukunda, wakumva umerewe ute? Icyo nzi icyo wacururuka. Ndabeshya?
Abahanga bo bavuga ko nubwo duhirimbanira gutunga ibya mirenge, kwiherezo twese iki mitima yacu bikeneye bisubiremo iki keneye, kabone nubwo cyaba gitandukanye n'icyo dushaka, ni ugukundwa. Buri wese kuri iyi isi akeneye gukundwa. Ijambo ndagukunda byanze bikunze rihosha intambara. Cya gatatu, cyagihe ubona mu rugo bitameze neza, ibaza iki kibazo kigira kiti, abaye ari njyewe. Hari rya kosa ukora yego, ukabibona ko ari ikosa ariko nanone ukumva ni akantu gato kadakabije. Ugatungurwa no kubona mugenzi wawe kamubabaje hafi guturi ku mutima. Ndetse ukabona binatumye yitwara nabi mu buryo budasanzwe. Niba ari umugabo iryo joro ntataha akarara mu kabari, cyangwa se akajya kugura indaya. Niba ari umugore akimuruburira ako kanya akajya mu cyumba cy'abana cyangwa se cy'abashyitsi, nyamara wowe wumvaga bidakabije, ukabona umuntu yakoze icyo bita overreacting mu cyongereza, afite wa mujinya watuma yicisha isazi ishoka. Gerageza wishyire mu mwanya wa mugenzi wawe. Wumve impamvu yashavuye bene ako kageni. Wibaze uti, abaye ari njye wakosherejwe, nanjye byari bumbabaze. Ese kuki wumva ko mugenzi wawe yarakajwe n'ubusa, kandi nawe uzi neza ko yaza kuba wowe bitari bugusiga amahoro? Icyaka nukwiriye kwirinda gukora igihe urimo ushaka guhosha amakimbirane. Abongereza bo bakivuga neza ngo don't hit below the belt. Mu Kinyarwanda bishatse kuvuga ngo wikubita munsi y'umukandara. Abagabo iyi mvugo barayumva neza kundusha. Kwirinda gukubita munsi y'umukandara no kwirinda gukomeretsa umuntu mu buryo bukabije. Kugarura ya makosa yahahise, ryakose umwe yizeraga ko ryababariwe. Kuko wa muriro ya ntambara ushaka kuzimya, burya ntubu yihosheje ahubwo ubuyitangiye. A sin confessed is a half redressed. Ikosa ryemewe riba rigeze mu cyakabiri cyo kubabarirwa, kabone nubwo nyiraryo yaba atarasaba imbabazi. Kuba yaryemeye gusa, kuba yararyemeye akanarisabira imbabazi noneho kandi akazihabwa, ukamwizeza kuzimuhaye, icyo kintu muri gupfa uyu munsi nikigatuma uzura na kabuzi. Bitari ibyo, nawe waba uri gukubita munsi y'umukandara. Indi ngingo ari nayo ya gatanu irangiza amahane n'urusaku mu rugo, igihe abashakanye bafite ibyo bari gupfa, ni fact cyangwa se gihamya. Niba ibyo urimo uburana nta gihamya, ikizi cecekere. Niba nta ngingo ziza kugaragaza ko mugenzi wawe ari uri mu makosa cyangwa se ari we wakubabaje, ibyo uvuga ntibyakumvikana kabone nubwo wamara amasaha atatu bimubwira. Muzakomeza mutongane, ariko niba nta ngingo, nta fact, nta gihamya, nta ngingo imutsinda ufite, uri murata umwanya. Niba uzi neza ko hari ikibazo mu rugo ushaka ko muganiraho, banza ukusanye gihamya, ukusanye ibimenyetso, ukusanye ingingo ziza kugufasha kumvisha mugenzi wawe ko ibyo akora bidakwiye. Bitari ibyo, icyo mupfa muzajya muhora mugipfa buri munsi. Nasomye ubushakashatsi nsanga abagore babyukana amagambo ibihumbi hagati ya 20 na 24, mu gihe abagabo bo babyukana amagambo ibihumbi 7 gusa. Abagore ku kazi cyangwa se aho biriwe bahavugira amagambo make, asigaye bakayabikira abagabo babo. Igitangaje, umugabo we ku kazi ahavugira amagambo menshi, akagera mu rugo asa nk'ayamushiranye. Uzabibwirwa no kuba umugore ageze mu rugo agira ngo agiye kukubarira inkuru, akabanza gukuramo imyenda yose ahereye ku isutiye, agakenyera agatenge, ubundi akihambura koko. Kwihambura mvuga aha ni ukuvuga koko, ni ukukubwira kugeza ya magambo 2024 bishize. Icy'abakeneye kurusha ibindi ni umugabo ubasha kumutega amatwi, ufite umutima ubasha kumva umugani wa Salomo.
Niba uri umugore, reka nkubwire impamvu ugera mu rugo watangira kuganirira umugabo wawe n'ubwuzu bwinshi ukabona ntabyitayeho. Nuko bya 2007 by'amagambo hafi ya byose waba yabimariye ku kazi niho usanga utangira kumuganiriza watangira kumubwira za nkuru zishyushye wagatangira kukwikiriza muri ya magambo make abasigaranye agira ati koko se burya nayo magambo abasigaranye gusa. Burya suka badashaka kugutega amatwi wenda rimwe na rimwe amagambo aba yayamaze. Iyi ni siyanse, nubishaka uzabona ibitabo biyivugaho. Mu buryo bwo kuganira ndimo ndakubwira tekinike 10 wakoresha zihosha intambara cya gihe mu rugo hari amahane, hari intonganya, hari amatiko, hari umuriro cya gihe muba murimo mutongana. Uyu munsi nkubwiye 5, ntuzacikwe n'igice cya 2 cy'iyi nkuru. Nzakubwira izindi 5 zisigaye. Nitwa Claudette Nsengimana. Reka mfate uyu mwanya nongere nshimire mwebwe mwese mukomeje gukunda ibiganiro byanjye inama y'umunsi mwebwe muyikurikira mu bihugu bitandukanye mwebwe mufata akanya kanyu mukandika commentaire mani baho umugisha kandi nyanyuzamo nkasoma ibitekerezo mumpa ndetse rimwe na rimwe nkagerageza no kugendera ku byifuzo byanyu kandi byinshi ibitekerezo byanyu bari ibyubaka imani baho umugisha mwese. Hanyuma uyu munsi hari mipira yanditseho inama y'umunsi nanashimire by'umwihariko abamaze kuyigura uyu munsi bayambara ku bantu bakunda ibiganiro byanjye ndifuza ko tugira ikintu kiduhuza nka uniform ishobora kuturanga rero byiza biri imbere nkuko mpora mbibabwira imigambi cyangwa se plans mfite ni nyinshi hamwe namwe dufatanyije mu gihe runaka hari ubwo twapanga guhura tukagira nk'ahantu runaka duhurira tugasangira tugasabana tukanamenyana so ni muri urwo rwego rero nifuje ko by'umwihariko tuba dufite nk'imipira iduhuza ni t-shirt yanditseho inama y'umunsi. Nawe niba wumva ushaka umupira ushobora kunyandikira ku mbuga nkora nyambaga nkoresha izo ngizo uri kubona kuri screen yawe. Hanyuma undi wese ushaka kunshyigikira mu buryo bw'ibitekerezo cyangwa se indi nkunga runaka izo nizo mbuga nkoranyambaga nkoresha muri kubona. Nizere ko mumeze neza rero Imana ikomeze ibarinde. Reka tuzasubire ku kiganiro cy'ubutaha.